Dore ibanga wakoresha kugira ngo amafoto cyangwa video upositinze kuri status za WhatsApp bigumye bisa neza nk'uko byari bisa bikiri muri telefone yawe. Tugiye gusubiza uyu mushiki wacu nawe watwandikiye ati: "Hi, iyo mpositinze kuri WhatsApp ifoto cyangwa video bisa nabi cyane, bikijima." Muri iyi video rero tugiye gusubiza uyu mukozi wacu uburyo yapositinga ifoto cyangwa video kuri WhatsApp bikagumya bisa neza cyane. Nawe watera agatebe ukigiraho. Uraza hano kuri WhatsApp yawe, nurangiza ukande kuri aka kantu kariho akamenyetso k'agasaraba. Nugera aha hantu, urabona ahantu handitse ngo "Message yourself". Ni ukuvuga ngo iyi "Message yourself" iza kuri nimero yawe ya telefone cyangwa se izina washyize kuri WhatsApp yawe uri kuyifungura. Hashobora kuba hariho email cyangwa se nimero ya telefone gusa, arono. Ariko urabonaho aka kantu kanditseho ngo "Message yourself". Nurangiza ugakandeho, nurangiza ukande hano unyura ugiye kohereza ifoto. Ahangaha barahita bakuzana mu mafoto yawe. Nurangiza uhitemo ifoto ushaka gupostinga kuri status ya WhatsApp yawe, uyikandeho uku nguku. Nurangiza kuyikandaho, dore ahangaha niho ushyiraho HD kugira ngo igumye isa neza cyane. Ureba hano hejuru, reba hano hejuru mu nguni, hari akantu kanditseho HD. Aka ngaka ugakandeho uku nguku. Nurangiza kugakandaho na ya foto warangije kuyihitamo, ukande hano ho kohereza. Nurangiza kuyohereza, urabona ko ya foto yawe iragera ahangaha uku nguku. Nurangiza ukande ahangaha unyura ugiye gusharinga, ahangaha akandi uku nguku. Barahita baguhitishamo nyine abantu wayohereza, ariko twe tugiye kuyishyira kuri status ya WhatsApp. Nurangiza ushyire hano kuri "My status", uhakanda uku nguku. Iyo urangije kuhakanda, na hano bahita bakuzanira aho wakwandika amagambo ushaka cyangwa se ugashyiraho udutima, emoji ushaka runaka. Warangiza ugakanda hano kuri "Send" uku nguku. Iyo ukanze uku nguku, ifoto iba yagiye kuri status, ikagumya isa neza cyane. Urabona ko tuje ahangaha, urabona ko ya foto yacu yageze kuri status direct, iba yahageze kera cyane. Nimba ubikoze bigakunda, twandikire muri comment. Nimba binanze, utwandikire, ndakwereka ubundi buryo wabikoramo.